Ntibabyumva, baravuga bati arbitre ku ruhande agomba kuba yasifuye kurarira, ariko umusifuzi arabyirengagiza, bituma Fall Ngagne ashomokana abadefanseri, aragenda aterura umupira ushota ku kuguru kwa akazama Karture, niko kuryama. Umuzamu avuga ati meze nabi. Rayon Sport ibona kona. Sha, Atari. Aho bita Karangwa Justin araduse, ashatse kuzamura igitambaro arabyihorera, ariko mu by'ukuri yari Yari yaraririye. yaraririye. Fall Ngagne Ibyo. yari yaraririye, niyo mpamvu benshi yose ya Rayon Sport izamukiye hejuru. Ya Bugesera. Sorry, ya Bugesera, babwira umusifuzi wa kane bati kuki adasifuye kurarira? Amasifuzi aravuga ati ibyo mubyihorere. Kona kipe ya Rayon Sport igiye guterwa na Murekeva, ariko umuzamu arakazamo. Kartire wa Bugesera aryamye hasi y'Umurundi ufatira Bugesera. Umukino ubaye ugasohoka gatoya cyane rigana. Nibyo nabwiraga. Action College rero bafite amashami hano muri CHIC, muri floor ya kabiri i Remera, hariya kuri Sari Motoro. Kicukiro barahari, bafite ishami Nyabugogo uzamuka usa n'ujya mu mujyi. Hanyuma i Musanze mu mujyi barahari, i Kayonza barahari, ndetse n'i Rubavu hose barahari. Bacumbikira abahungu n'abakobwa. Wanabahamagara kuri 0787 24 62 68. Baracyavura umuzamu, arakazama Kartire witwa Masude Narcisse, aterekamo igitego cya mbere cy'ikipe y'Amagaju. Amagaju ahita avunderezamo, barasa Etincelles iri mu rugo, babibwira bati kare kose se ko mwafunze izamu, mwari muzi yuko tutaza gushyiramo icyo bita umusumari? Urakina n'ikipe itarakoze imyitozo, naho yari amabuye Ikipe ahubwo. ntihemba. Kona kipe ya Rayon Sport, umuzamu arakazamo Kartire, ndabona yongeye guhaguruka, ariho arongera gutebeza neza, yambara na za gants. Aho, kazuba kabisa k'impanga abagabo hano i Nyamirambo, akazuba karakubita kabisa, ariko abakunzi b'ikipe ya Rayon Sport na Bugesera ntabwo bakitayeho, ahubwo bitaye ku kiza kuva mu mukino. Kona kipe ya Rayon Sport agiye kwitera kapiteni mwenyewe Muhire Kevin, mwana wa hano hakurya Imburabuturo. Iminota ni 20 ishize umukino utangiye. Attention, Kevin! Goal, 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 goal! Youssou Diagne, Rayon! Yebo, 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 yebo ndani! Ni wa muco w'Abareyo mwamenyereye, tuba tugomba kubareka mukabanza mukumva amashyi yabo, bayakomera rimwe, bavuga bati uuu uuu uuu, bayakomera rimwe. Rayon Sport yandika igitego cya mbere, zamura ballon kabisa, ituruka muri corner, corner rw'ubu buryo bwa Rayon Sport, irazamuka yerekeza deuxième poteau, isanga umudefanseri Youssou Diagne ahagaze wenyine, simbuka kabisa, aragenda yakoza mu kirere cya nyuma, ibicu rwose, aragenda arabyogoga, arabikabakaba, barimusangayo, ayicurika mu rushundura rimwe, shundura nazo ziti nakora iki kintu kitari ukunyeganyega, zikinyeganyega. Umusifuzi timutereke hagati. Rayon Sport yanditse icya mbere, Rayon Sport 1, ikipe ya Bugesera 0. Iminota 22, Rayon ifungura. Amazamu Bugesera yitekerezaho. Kabisa, ndabona Attention. umuzamu arakazamo Kartire, yongera araryama, ashobora kuba yababaye, ariko aho ngaho team manager w'ikipe ya Bugesera, ndabona uwo bita Dinyo agenda. Abwira umusifuzi wa mbere igitambaro, Karangwa Justin, amubwira ati: "Kona ivuyemo igitego, wanze gusifura." Abari Oruje kurarira. Bari baraririye, uratwibye rwose. Ndetse na coach Pablo, toza wungirije hari ingingo muri Bugesera, abwira umusifuzi ati: "Uratwibye, ni nawe wavuye igitego." Ariko umusifuzi aramubwira ati: "Nanjye ndi umuntu, byashoboka." Karangwa Justin, Yabyemeye, ndabona umusifuzi wa yabyemeye. mbere w'igitambaro, umusifuzi mpuzamahanga kuva muri 2015, imyaka ishize ari 9. Afite badge ya FIFA imwemerera gusifura imikino mpuzamahanga. Urabona yuko yanaciye bugufi nk'umuntu wemera yuko ashobora kuba yakoze ikosa. Cyane. Nta nubwo rwose agize ikintu cyo gushidikanya tinyara mwegereye, amubwira ati: "Hano ntabwo dushimishijwe n'uko usifuye." Hari ingingo arabwira ati: "Mwicare mutuze, byarangiye, twagitsinzwe, cyemewe, nta kindi cyo gukora." Riba ari ikosa, ariko riba ari ikosa iyo ugize ibyago noneho rigatsindisha ikipe, ntabwo biba ari sawa. Attention. Atasaka, turebe Nyarugabo, umupira arawutwara Bizimana Yanike. Abanyabugesera nabo bawufite, umupira urarenga, ukura hanze, nibyo, aho ukura hanze Nyarugabo. Umupira no gutereka imbere izamu rya Hadime Ndiaye. Iminota 24, Rayon Sport 1, kipe ya Bugesera ubusa kabisa, no kuri stade yitiriwe Ikirangirire Pele, Kigali Pele Stadium, hano rwose i Nyamiryose, i Nyamirambo. Si umupira inyuma gatoya cyane, Yusu Diagne comeka passe, attention, Bugingo Hakimu, barazamuka birukanka bareyo. Bugingo Hakimu aramangamanga umupira, baramutwara. Passe Nyarugabo, passe Kaneza Augustin, Bugesera, kapiteni wayo arufite. Attention, umupira Mucyo Didier, Kaneza Faustin, attention, baracyafite abanyabugesera, niyo mukiza, umupira muremure cyane hano, Mucyo Didier Junior mu ruhande rw'iburyo. Attention, Mucyo Didier Junior arayizamura, ariko umupira bawukuraho neza cyane. Passe kwa Kanamugirereje, comeka passe neza cyane, baramukandagira, Forunganyanga kugwa. Umupira kwa Azizi Basane, cenga, baramukandagira bikomeye cyane hano, baramukandagira bikomeye cyane. Ryari ikosa ry'ikarita y'umuhondo hano. Kabisa. Ariko umusifuzi Nzeyimana Isiaka aravuga ati: "Nimukine, nimutere kufura, byo ngibyo byo makarita ntabihari kabisa." Atera umupira muremure, Mbolenga awufungisha umutwe, ariko bati uwukuye hanze. Umupira no kurengurwa n'ikipe ya Bugesera. Iminota 25, Rayon Sport 1, Bugesera ubusa. Hanyuma abanywa ibyo kunywa bya NBG, murabizi neza yuko biba bimeze neza cyane, hahandi ku basoma agahiye, iyo usomye kwitwa Fimbo Gin, iyo bita Kiboko Lakiyu, ihita ifata nyine. Attention, attention, attention! Mubasane, umupira aracomekera Rukundo Abdurrahman, ariko biranga. Ayayaya, arakinye neza cyane umuvandimwe Aziz Basane. Aziz Basane, uyu musore sema bamukomeye cyane w'ikipe ya Rayon Sport, umunyakameruni. Attention, barizamukira bareba nanone Omborenga mu ruhande rw'iburyo. Omborenga ni intambwe ndende nk'izacacana. Attention, abareyi ubona ko bariho bahaga, bashakisha icya kabiri cy'umutekano rigana. Kabisa, kapitani Mwereke ukinnye neza cyane. Mu kanya nabwiraga nti rero iyi fimbo bita Kiboko Lakiyu ikubita inyota kabisa, icyo bita ikiboko, ikayirukana cyane. Attention, Rayon Sport! Omborenga, Rayon Sport, Hirwa Jean Dodier akawukowa, pira uragenda urenga ariya. Reka da, ntabwo urarenga, ukubise agati ka koroneri, uragaruka, arawufungira gwa hadi. Rayon Sport imbere y'izamu, birakomeye, aragushota bababababa, birakomeye. Attention, Kanamugira Roger arayishyira hehe? Babu we, cyangwa abantu runi terekasariya. Umusifuzi ati: "Nta kufuri irahari." Abareba barasara bati: "Twibye." Barazamuka birukanka abasore b'ikipe ya Bugesera, birashoboka, comeka passe, attention, kina nabi kinnyi. Yari yamaze kwinjira kabisa, maestro. Cheza vibaya sana. Ifi n'inkoko, ariko umupira wamuha ni attention. Attention, ariko yaraririye wabitaga kwa Leonard ukinnye nabi, wishe uburyo bw'isi. Ikipe ya Bugesera yaribonye yari kivuga NBG. Nari nkivuga fimbo rero ko ikubita kabisa, icyaka kigahunga kikagendera kure. Hanyuma uruganda rugezweho rwa NBG ruri hano ku Gisozi mu karere ka Gasabo. Ibinyobwa byabo byose ubikeneye uhamagara 0782, murambabarira, 0782161111, 0782161111. Wanabasanga ku mbuga nkoranyambaga zabo hose Atasi bakabitwa imbere NBG zamu Limited. Rigandire gatoza turebe isho isho Fonganye ararambika, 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 ararambika. Reka turebe Bugesera ishaka kwishyura nayo imbere y'izamu, ariko arafata akadime Ndiaye. Mbega match iryoshye we! Match ifunguye, match inyerera, match igenda amaso abantu bari kuyogereza hano kuri Kigali Pele Stadium. Ibintu bimeze neza, mu byumve. Yewega, yewega, yewega! Garuka kuri Forunganye. Forunganye ucanze abadefenseri. Mukuru wacu Jean Lambert Gatare yajyaga avuga ngo aracenza, acanga n'ibyatsi, ariko sunika umupira mu izamu, atera agapira kadafite imbaraga, rugangura umupira ugwa mu maguru y'abadefenseri. Iyo ashyiramo imbaraga kabisa, akubura Yashyiramo ikirenge imbaraga, neza. Asa nk'uyizamura, Gatoya. akayishyira hano kabisa mu itama ry'izamu. Mu nguni yindi. Hano muri iyi nguni y'epfo. Ariko aracenze, arabashuka ngo agiye gushota, arongera arayikurura, abantu bose baragwirirana. Atasiyo, Bugesera ashaka kwishyura. Reka turabe Yanike imbere y'izo mukona ya Bugesera rero barayica we! Yewega, yewega, yewega! Ifi n'inkoko, ibintu arimo biteye ubwoba.